guruhisha sheri wawe yabuguteguriye bushyira ku rusenge buhamaze amezi atandatu kugira ngo azabukwakiriza imbere y'imbaga y'abantu nta shiti nta n'umutima muko hanyuma rero hari umugabo bita Yesaya yaravuze ngo kugira ngo barebe bitegereze batekerereze bamenyere hamwe yuko koko kuwiteka ariko kubikoze kandi uwera wa Isiraheli abiremye hanyuma nanjye nkakuraho urupfuko ku rwego mpuzamahanga mwihangane nta kibazo ni ubuhura marene mufashe ahereze sheri we ndi umugore wawe ndagukunda nzagukunda ibihe byose ati komeza wicare sheri ndagira ngo mukatetera hindukire kuko bari kumufotora amafoto kandi azagera ku isi hose bakabimenya umusome mwongere bayita gutsirika icyakajoro ntabwo umuntu nkawe w'umukwe mwiza bamwicira inyota iyo wishe inyota ijyana na nyirayo baragitsiritse icyaka iteka ryose nta nyota uzongera kugira shorome sheri wawe muteteshe abagore bakunda guteta iyo umutetesheje niyo yaba afite ibanga yahishe imyaka icumi arari kubwira terura nawe iyi nkongoro umuhe biriya ati mugore wanjye sinzaguterekera amata mu kitoze teteshe shaka birahuye byarangiye janete mu byiza ushimishwa n'ikingo tugihumeka mbiguhe biganza bitari mu bwiko ndaguhaye icyo tumwe icyo ushaka warase nzimanira kumva warize cyane mu mutima wawe kugira ngo nzaze unyakire nk'uko wari warabimenyereje ngaho nimutange impundu n'amashyire mugira peti Tout le monde bon appétit. reba hariya muri kamera y'abantu papi hariya b'abanyamakuru mpuzamahanga b'abanyamakuru batari bogeroge mugabo wa mbere ku isi kandi mwiza ukize w'umuhere umunyemana ntiyatane we bintu ni byiza papa ubundi ubukwe yatashye buba ari ubukwe mpuzamahanga ntabwo ari bwa bukwe bwasundenganya abantu bijyanira impamvu umukecuru ati ndifuje kubaha impano mpuzamahanga impano nziza cyane umukecuru ntabwo ibyo bishaka reba genda ujya hagati y'uriya mupapa hanyuma ubaha impano ureba muri kamera sinakubwiye ko hajya abakuru bahari na ba gasitoni irembe na ba yusufu ubona bagenda na ba rushimuwe niho igikirisitu umukecuru ibintu si byiza imana ntiri hano hantu imana irahari irakomeye ariko mwana mwigendere mu bintu murabikoze papa god bless you congratulations nasobanutse rwose papa afurika papa wa mbere ku isi sheri wawe yabuguteguriye abushyira ku rusenge buhamaze amezi atandatu kugira ngo azabukwakiriza imbere y'imbaga y'abantu nta shiti nta n'umutima muko hanyuma rero hari umugabo bita Yesaya yaravuze ngo kugira ngo barebe bitegereze batekerereze bamenyere hamwe yuko koko kuwiteka ariko kubikoze kandi uwera wa Isiraheli abiremye hanyuma nanjye nkakuraho urupfuko ku rwego mpuzamahanga mwihangane nta kibazo ni ubuhura n'ibirori byari bibereye ijisho byitabiriwe n'abantu batandukanye aho byari umunezero ku batari bake yeah.
umuhango wo gusezerana mu rwego rw'amategeko wabereye mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali kuwa kane w'icyumweru dusoje aho kuri itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 umuhango wo gusaba no gukwabereye mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda gusezerana imbere y'Imana bikabera mu itorero umushumba mwiza riherereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima hubahirijwe amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Nyuma y'umuhango wo gusaba no gukwa wabereye muri aka karere ka Kamonyi twegereye bamwe mu bitabiriye ubu bukwe batubwira ko ari umunezero kuri bo ngo kubera yuko umubabaro umukatetero yatewe n'abagizi ba nabo ubwo bamumenaga acide muri 2007 ngo ariho Imana yahereye imuha amasezerano kizamuhoza amarira. Nitwa Nagongiye Emmanuel ubuko bwanangaje nabaho nubwamena abonye uko bwitabire n'abantu benshi uretse ko twagize ibyago bukaba ari muri COVID ariko nge bwanungwe pe nibwo nabona umusore ubaha Imana agakora ibintu abandi byananiye abandi basore benshi cyane nibihe yakoze byananiye abandi basore kandi abandi basore baravuga ngo nago nashaka umukobwa ngo ufite inenge ariko niba ni imbaraga z'Imana pe zaramugendereye aramukunda pe no kumugaraga n'Imana yamushyigikira Eh byanjye uvuze ngo ubuko Imana yabutashye aha ya habaye ahubwo ushingira kuki harimo abantu bakora ubukwe wenda akabukora nubwo abaciriritse cyangwa yikufashije akabukora akagenda harimo abantu batatu ariko abanyamakuru bahageze abantu bose baraza kandi bwagenze neza pe nicyo nshimiye Imana bwo gusigira isomo munsigira isomo ryo kubana neza n'abantu bose ukagira neza kwisanga imbere yaza kuba yaragiye agira nabi ntago ibi byose biba byabahagurukije nk'abanyamakuru bikabazana hano ako cyo twenye gushima Imana nuko hari cyo Imana isize ku musozi hari itandukane hari yubaha ni muwe murenge ya Kagari ni umurenge wa Rwari Kakari ka Kamonyi umudugudu wa Kigese nako umudugudu wa Kirega Kagari ka Kigese nitwa Muwasa Jojo uyu mugeni ni inshuti yanjye ni umubyeyi wanjye ni umuvandimwe wanjye njye namumenye asenga kubera abana twiganaga niho banjyanye turasenga no mama ukunda gusenga cyane uvugira Imana no mama we ufite ubumwe bwo kutabona ariko yagize ubukwe bwiza Imana yagiye ngo nzawukorera ubukwe abantu bo mugahugire nkavuga se Imana umuntu umeze gukiwe mu myawe n'umugabo harangije nyuma aza kumpamagara nyuma ya lockdown arambira ngo nabonye umufiance none mfite ubukwe ndambwa ati ntagari ibyo ndabona ahubwo ari bitangaza numva nongeye gutinya Imana ariko nkibuka ijambo rya mwa nzawukorera ubukwe arambwa ati rera bikoze ndamuherekeza ajya kwandikisha umurenge ibintu byose turamuherekeza tumuba inyuma none Imana yubayemo ndabona bucyuwe amahoro turashima Imana cyane ni iki cyakurushimishije muri ubu bukwe ese nawe ufite amasezerano iyo Imana yakubwiye eh ndafite menshi cyane nanjye burahari yarabunsezeranyije Imana yasezeranye igasohora yasezeranye byansezeranye kwiga narize ndarangije mbese yansezeranyije byinshi ikintu cyanshimishije ni ukuntu yasaga neza akeye yasohotse ameze neza cyane yari umukobwa mwiza yubashye Imana yakubahisha urabizi yasabaga Nyabugogo Imana imuvanayo aza kuyikorera aza kuyivugira none nayo iramwubahishije gusa bimaze imyaka myinshi ariko birashize birasohora iby'Imana bigiye warambije warambiwe yagiye ubukwe natashye Imana ishimwe nitwa Mukamana Emerance ndi umukobwa nsengera ku mudugudu wo kuri ADPR ku Gitega paruwasi ya Cyahafi ubu bukwe natashye rero ni ubwa mama Manzi uzwi ku izina ryitwa Jeannette w'umukozi w'Imana ubu bukwe bwanejeje Imana munezeza nanjye nishimye cyane maze igihe kirekire munejejwe n'ubu bukwe ubu bukwe bwavuzweho n'Imana Imana yajyaga ibutubwira tukaburebesha amaso nk'abantu ariko dushimye ko uyu munsi Imana yavuze ubu bukwe bwasohoye shimye Imana byampaye icyizere no kwiringira no gukomera yuko ibintu nanjye Imana yavuganye nanjye bizasohora wari warihebye ngusaziyaho oya ntago nari narihebye ariko kubera ko amasezerano Imana yajyaga iyamuha turi kumwe nanjye kayampa ubwo ni ukuvuga ngo ni ku murongo abantu bose abantu Imana yabanye nabo ikababwira bumva ni ukuvuga ngo mbese ni ku rutonde ni ukuvuga ngo abantu bose Imana yavuganye nabo bagira ibyiringiro yuko Imana izasohoza ibintu yavuganye nabo Imana isezeranye ubukwe gusa n'ibindi irabisezeranya ariko cyane Imana iyo iri kuvugana n'abantu bayo inezezwa nuko abakobwa bubaha Imana bashyingirwa niyo mpamvu ikunda kutubwira ubukwe cyane ubu nta muhungu wari wagira gutya ngo akore iruhande
Oya ntawe. Turi imbere ya kamera naye nkubajije. Ndagira ngo tubwize ukuri. Wenda nabyo twabishingiraho da mese nkubeye. Ntawe. Ntawe. Urindira ikimana yavuganye nawe. Ndendera ikimana yavuganye nanjye. Nubuye butumwa agenera abandi bana b'abakobwa. Kuri ubu ngubu bwo ubu bukwe busize iyihe shusho mu mutima wawe? Ubu bukwe bushize ishusho yo kwihangana no kwizera ukarindira. Ijambo ryavuga ngo kwizera ukarindira byemeza umutware. Niyo mpamvu natwe turindira Imana. Ndabwira abakobwa ngo bategereze Imana bihanganye. Iyo jambo turisanga he? Muri Yesaya Jefu Nyibutsi. Yesu nashimwe. Rero sinibuka ahantu ryanditse neza ariko rirahari. Ndumva ejo ngundi nijoro nibwo narisomaga ariko rirahari. Rero abakobwa bose bitegereze bihanganye ko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Hari abantu bakurikiye aya makuru cyangwa se bakurikiye iki kiganiro, urebye uhaba umukobwa aho yasabiwe ni urugo rudasaba umunyu. Mu buryo bweruye mu Kinyarwanda niko bavuga. Ubu ntawe ushobora gukeka ko uyu musore cyaba yarakurikiye ikofi cyangwa yarakurikiye imitungo. Aya ntabwo uyu musore yakurikiye ikofi, nta nubwo yakurikiye imitungo. Uyu musore yaje mu bushake bw'Imana, kuko hari ibintu Imana ikora abantu batiriwe bavuga ngo ni ikofi ngo batangazwe nabyo. Ibi ni ibintu Imana ikora, inyuranya amaboko y'ibintu byose bitavuga Imana. Uyu muhungu yaje mu bushake bw'Imana akundana na Janete kubera ko Imana yavuze, koko Janete nawe yabaye imbere y'Imana. Imana nayo ikamubwira ngo akiri mu isi zamunezeza. Uyu rero ni umunezero wa Janete ari buzwi ku izina rya Mama Manzi w'umukozi w'Imana usenga Imana wubaha Imana. Aka ni agaciro k'abantu bubashye Imana. Imana yavuze ko izamunezeza bakamena acide, ubwo niwo munezero Imana yamuteguriye. Bamumenyeho side nk'abantu bantu uwayimumenyeho yarazi ko ubuzima bwe burangiye, ariko mu gihe bayimumenagaho bazi ko ubuzima bwe burangiye ahubwo ku Mana nibwo bwari butangiye. Niyo mpamvu rero Imana yavuganye nawe bamaze kumumenaho side, kuko yabonaga yihebye akumva ko ubuzima bwe burangiye, ahubwo Imana itangira gukorana nawe imirimo n'ibitangaza. Cyuko nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere. Asiryo ngirye Imana yarivuze muri kumwe. Nari impari. Yavuze ngo. Imana yavuze ngo iki yebi. Ngende umukozi w'Imana nange ndibamenya. Utari umukozi w'Imana ni muntu iki? Utari umukozi w'Imana. Imana ihamagara abantu mu buryo butandukanye. Ubwo rebye ngende ndwa televiziyo gusa cyangwa no w'Imana? Ntabwo nabimenya. Ni wowe ubasha kubisobanukirwa. Bitewe n'igikurimo. Kandi mu muhamagaro buri muntu Imana ifite uko yamugabiye impano. Wari ukirimo kutwibwira unavuga. Njyewe nitwa Mugiraneza Yohana Diedone. Ndi umukozi w'Imana nsengera kuri paruwasi ya Cyahafi. Abo umuririmbyi wa korali yitwa Sayuni. Ubu uko bugusigiriye somo, bamwe bati usibye ko ari Imana yavuganye nawe tumusore ntagakurikiye imitungo. Ibyo by'imitungo nabisanishije naho umukobwa asohotse. Nawe ijisho riraguha. Wowe ntabwo ushobora gutekereza ko uyu muhungu aho icyo twakwita urukundo cyaba kiri hari ikindi kibiri inyuma? Iby'Imana ivuga ntitubirebera mu bigaragara, ahubwo iby'Imana ivuga bibonekera mu bitagaragara. Niyo mpamvu utava ngo arebeye mu mitungo, kubera ko turebye ku bigaragara niyo twenda Imana bivugaga. Ukarebera yenda ko wamumenye haside ntago wumvaga yukwenda byaba, ariko kuko Imana ivuga ijambo ikaririnda niyo mpamvu Imana ibisohoje. Bituremyemo icyizere rero yuko ibintu byose Imana yavuze izabisohoza. Hari akajambo mu kanya uvuze ngo ndi nimba ari umunyurabwenge, nimba ari umukozi w'Imana. Bamenye. Hari ijambo uvuze mu kanya, iryo jambo ryari rinyisobye kandi sinari gukoraho kamera utari nsobanuriye. Bamenya ahangaha washatse kutubwira iki? Bamenya ni ijambo ryo muri Bibiliya. Baba bamenya kera bahozeho, babwirwa amakuru n'Imana bakayageza kubo agenewe. Mubi Imana njye mvuze iki? Oya. Tuzabivugana waje twihereranye nayo. Utaje mu kazi. Hari byinshi bantu bavuga
ejo bundi nigeze kubona umukozi w'Imana avuga ngo Imana yavuze ko corona itazigera igera mu Rwanda kandi yari imbere ku ruhimbi se abantu bose bavuga ko Imana ivuze ibivuze koko tuzabibwirwa n'iki abukuri abukuri Imana niyibazi kandi ntabwo ibintu byose abantu bavuga ariko bituruka ku Mana Imana niyize abo yahamagaye twe ntabwo twabasha kubamenyesha amaso yacu Imana niyibaza abo yahamagaye ku wari uhagarariye umukobwa twamwegereye na wagira ati ubukwe twe tumaze iminsi tubuzi mu buryo bwo gusenga ariko ntabwo twari tuzi umunsi buzaberaho kuko Imana niyibikora tumaze kubimenya rero ko Jeannette abitubwiye ko yabonye fiance byaratunejeje cyane hanyuma dushyiramo imbaraga zo gukomeza gusenga kuko dukurikije imiterere ye n'ubumuga afite byatumye dushyiramo imbaraga kugira ngo dukomeze dusenge fiance cyangwa atazisubira n'ibindi bigenda biba urucanege mu rugendo turashima Imana rero ko umunsi wageze akaba ari uyu munsi kuri itariki ya 14 yahagurukije abantu benshi bakaza gutaha buno bukwe rero turabishimira Imana kandi byatunejeje cyane uravuze uti akitubwira ko afite fiance mbere akibabwirira iryo jambo nkawe kuri wowe uhagarariye umuryango wabyakiriye ute ntiwabanje kugira ngo ni imikino ku ruhande rwawe iri jambo bwa mbere kiryumva mu matwi yawe mbo byabaye kubyakira byabaye nkaho mbitekerezaho umwanya munini ariko nyuma kubera no gusenga ndabyizera nibyo nakubwiye ngo nashyize twashyizemo imbaraga zo gusenga abanyamasengesho mbese duhana gahunda tukajya dusenga kugira ngo Imana ikomeze ibihagararimo ibishyigikire rero urumva na byageze kuri uyu munsi dufite umunezero ukomeye amasina yawe nicyo warushije nitwa Munyaninda Yozefu ndi umugabo ni njyewe wari uhagarariye umuryango w'umukobwa mu yandi magambo ni njye wasabwaga umukobwa niwe mukwe mukuru ni njye mukwe mukuru wari uri mu muryango turagushimiye cyane yego murakoze uwasabiye umusore nawe ashimangira ko ibi birori byari binogeye ijisho ubu bukwe bwagenze neza cyane kuko nanjye nkimara kumubona nge namushyizemo intege ndavuga nti buriya ni Imana iguhamagaye ugiye gukora ibyo abandi bose batinye ubashije kubengukwa ufite ikibengero kubwo impanuka yagize cyangwa se ibyago yagize yagiriwe n'abantu komerezaho ntihagire umuntu uguca intege umenye ko niba afite abana n'ubumuga umenye yuko ari ubwawe ni Imana igutungiye urutoki kugira ngo ubashe kumuteturura umukorera ibirori nk'ibi ngibi kandi ni nako byagenze twegereye Jerome n'akanyamuneza kenshi yongera gushimangira ko icyo yakurikiye kuri uyu mugore atari imitungo ngahubwo ari urukundo rubiri inyuma ibi cyane nge ntago byabura ndetse abantu bagiye banse intege bambwiza ukuntu nshatse umuntu utareba ariko ko naramukunze kandi mara ntakibo ntacyo atwaye namukundiye imico ye nkunda ko ari umuntu ukunda Imana usenga kandi yubaha n'abantu numva ndabimukundiye kandi kuko nabonye anyuze umutima wanjye ndabishimira Imana ndabishimira Imana abantu badukurikiye bashobora kubona aho wasabye ni mu rugo rwifashije rudasaba umunyu urumva bafite inzuzi bitabashwa abantu bakavuga turi amusore yakurikiye ifaranga yakurikiye imitungo se gira ikintu babwira imitungo irashira nako urukundo nako rujya rushira nako nakurikiye amafaranga ko sinzi niba nayafite nako mbizi nako yabibwiye namukunze kuko nabonye afite imico nkunda jyewe nicyo namukundiye ngo n'ababyeyi bawe cyangwa se abari bahagarariye ababyeyi bawe babanje kubigucamo intege byaba ari byo harabitwibwiriye icyo nzi ni uko bacantege byaraje byinshi abantu bambwira ati urahubutse ariko nta kundi byagenda nyine byaraje urukundo aho urushatse ruramusanga niko umuririmbyi yavuze kuri uyu munsi ikintu kitazigera kibagirana mu mateka yawe uyu munsi ugusigiye iyihe shusho ubukwe wabutegura gute uko gusaba bigenze birarangiye wenda biri imbere ntitubizi bwo bigusigiye iyihe shusho cya mbere cyo ndishimye urabona ukuntu nambaye kwanza muri make njye ni ubwa mbere nambaye uku nguku icyo ukuri agashya
kindi biranyereka ko byiza biri imbere mugatetero Janete ashatse umugabo afite umwana ariko uyu muhungu we nawe byari umunezero kuri we nkuko bigaragarira ijisho n'ubukwe bwitabiriwe n'abantu baturutse imihanda yose aho kara akanyamuneza kuri bo bafotora impande n'impande abandi baririmba ubona ko binejeje umutima wabo BTN TV mu bukwe bwa Mukatetero Janete na Jerome mu karere ka Kamonyi no mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi Hallelujah.